Red Blue JD. Manuel Antonio Noriega, for 6 years the military strongman of Panama. He wielded the power of life and death. There were no redeeming qualities about Noriega. He was a thug. He had no principles whatsoever. The United States accused him of dealing drugs to the youth of America. America deposed him in a bloody invasion. Burya ni gake cyane uzahabwa icyubahiro cyangwa se ngo ugire igitinyiro utabikoreye, bikaba akarusho none y'igihe ubona nta gihagararo cyangwa se ikindi cyose cyagufasha mu kwigwizaho ibyo byombi. Igihe bitameze gutyo uzakoboka amavi wiyuha icyuya ukorera icyubahiro. Nudashaka akazi keza kagushyira mu mwanya wo kubahwa, uziga cyane ukundi uba umuhanga bakubahira icyo ngicyo. Yewe nibirimba ubuhanga bwawe buzakuzanira ubutunzi bitewe n'icyo ukora. Nyamara umuhanga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe psychology yaravuze ati burya agaciro n'icyubahiro kugira ngo bihabwe n'abandi bisaba ikintu kimwe gusa, kubanza ukiyubaha wowe ubwawe ukaniyubahisha. Ni Fyodor Dostoyevsky muri Ukraine. Izina rye uzaryumva mu ndirimbo nyinshi zinyuranye, cyane cyane mu njyana ya rap ndetse na reggae. Manuel Antonio Noriega. Ibimvuze haruguru byose niwe biza byituraho bikamuhama neza neza. Ndabishimira cyane niba namwe muhitamo gukora n'imbaraga zanyu zose ngo mubone icyubahiro mukwiye. By'umwihariko mwahisemo kumva Radio Salus, njye ndi Romeo Thierry Iyarwema ugutegurira nkanakugezaho ikiganiro hambere hanze. Ni ku mirongo twumvikaniraho ya FM 97.0 n'101.9 cyangwa se ukadukurikira ku rubuga rwa kaminuza wanditse wa_ur_aca_rawa no kuri application ya TuneIn muri smartphone yawe. Ni Radio Salus, radio ya bose. Amazina yose yavukanye ni Manuel Antonio Noriega Morena, ku itariki benshi batumvikanaho cyane kuko niyanditse mu byangombwa bye ntayihuriye niyo mu gitabo kirangamimerere cyandikwamo abana bavutse mu gihugu. Byinshi kuri iki gihangange cyo muri Amerika y'Epfo muri Repubulika ya Panama nibyo tugiye kuganiraho uyu munsi. Kuki umwaka w'amavuko we utavugwa kimwe n'abanditsi b'amateka? Yarabayeho ubuhe buzima? Ese kuva avutse yari muntu ki kugeza apfuye? Nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari barakoranye bya hafi bamuteye mu kiswe Operation Nifty Package na Just the Cause Operation, zino zombi zo ubundi zitandukanira hehe? Noriega yavutse ku babyeyi b'amoko n'ubwenegihugu buvanze kuko nyina Maria Moreno Feliz yari umunyamerika w'umwirabura, mu gihe ise umubyara Thomas Ricorte Noriega yari afite inkomoko i Burayi, yari nako ntabura akorera leta. Nyuma y'uko Noriega avutse ntiyongeye kubona se umubyara kuko atari yarashakanye na nyina byemewe n'amategeko. Akurira mu mujyi wa Panama ariko mu buzima bugoye cyane kuko nyina yari umukene, bivuga ko yari umukozi wo mu rugo. Nyina yaje kwitaba Imana kubera indwara y'igituntu. Noriega akiri muto cyane arerwa n'undi muryango w'inshuti za nyina mu gace bari batuyemo hafi y'umupaka wa Colombia ku ivuko rya nyina. Nyuma y'imyaka 2 agize imyaka 4 yasubiye mu mujyi wa Panama hamwe n'undi muryango w'abagira neza. Icyo gihe hari mu mwaka w'1938. Byumvikana neza ko yavutse mu 1934 ku itariki 11 Gashyantare. Ariko kubera ubuzima bugoye cyane yarabayemo, Noriega yaje kurwara indwara imeze nk'ubushita, chicken pox. Abaganga bagerageza kumwitaho ariko ntiyakira neza, azana ibiheri n'ibikovu byinshi mu maso, asa nabi cyane, abandi bana bakamuninyega. Ni umuntu mugufi mubi cyane rwose, kandi wari umutwaro wari ugoye cyane kuri we no ku bandi. Mu by'ukuri ni umutwaro wari uremereye kuba wakihanganirwa. Oni Everett Briggs yari ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Panama. Ibi byatumaga Noriega agira ipfunwe ndetse umuryango wari waramureze wo kwa nyirasenge nawe ugasa n'umuhakato, akaba atabasha kubaho ubuzima bw'iraha bari babayemo. Nyamara niko se yarabayeho. Baje kumuha agatazirano ka lapina mu cyespagnol bishatse kuvuga inanasi, bitewe nuko yari afite mu maso harimo ibiheri hataringaniye nk'uko inanasi iteye. Ntibyamuciye intege, ahubwo byamuteye imbaraga zo gukora cyane ngo umunsi umwe byibuza azabone icyubahiro nk'abandi. Yagiye mu ishuri ryitwa Escuela República de México cyangwa se École Républicaine de Mexique, arivamo ajya muri Institut National de Panama. Ryari rikomeye kandi rinubashywe cyane bitewe n'umurava ndetse n'ubwenge yari afite. Juan Pereira yari inshuti ye kuva mu bwana.
icyo gihe Institut National yari imwe mu mashuri make meza cyane mu mujyi no muri Repubulika yose ya Panama, kandi n'uburezi yahawe bwari bwiza cyane, ariko yari ashishikajwe cyane no gukurikira ibijyanye n'ubumenyamuntu n'ibindi nk'ibyo mu buzima. yakuze anyotewe no kuba umuyobozi, ariko indoto ze za mbere yari ukuba umusikologe cyangwa umuganga, bitabaye ibyo akaba president. Ubyumvishe wagira ngo ni bya bitekerezo by'abana bato bose, ariko Noriega we yari akomeje. Ikibazo cyavutse nuko yari abayeho nabi n'amafaranga y'ishuri aribura. Igitekerezo cye kiracyendera, nyamara nubwo atabonye ubuganga yifuzaga, ubuyobozi ntibwamuvuyemo habe na busa, kuko kuva na kera akiri umwana muto yivugira ko yakusanyaga abana bose bo mu gace nk'uwakoresheje inama. Buri gihe iyo twajyaga gukina baseball, mbere y'umukino nafataga agapira n'inkoni yo gukinisha nkurira intebe, nkavuga nti mbere y'uko dukina murabanza mwumva ijambo cyangwa umuvugo wanjye, kandi nakundaga kubikora. Nasoza bagakoma amashyi umukino gatangira. Kutabona medicine byaramuriye cyane, ariko ajya gukorera umugabo wari ufite farumasi, nawe bari bahuje ibitekerezo bya politike. Ubwo hari mu myaka y'1950, ari nabwo hari impaka nyinshi cyane za politike kubirebana n'umuyoboro wa Panama cyangwa se Canal de Panama. Uyu abanyamerika bari barawubatse mu 1914 bakawugenga, ndetse akaba ari nabo bawucunga, wahuzaga inyanja ya Pacifique na Atlantique, ariko nanone akaba ari agace karangwagamo gaz naturel na petrole nyinshi. Abanyapanama rero nabo bashakaga kukigengaho, cyane ko abanyamerika atari ubutaka bwabo. Mu kanya kashize nakubwiye ko Noriega yize mu kigo cyiza cyane muri Panama yose, Institut National mu mashuri yisumbuye. Aha yahahuriye n'umuvandimwe we Luis, nawe wari warabyawe na se, baramenyana ndetse aza no kumuha ubufasha bw'ingenzi igihe yari yarashobewe. Luis yarasigaye akora muri ambasade ya Panama muri Peru, ari nabwo yarangiye Noriega bourse yo kujya kwiga igisirikare mu ishuri rikuru Los Charreiros ryari rikeneye abanyamahanga. Aha ni naho Noriega bimubana insobe, agahita ashyira urujijo muri rubanda kugeza na n'ubu bakaba batazi neza umwaka we w'amavuko. Yaramaze kugeza ku myaka 20, kandi ikigo cyafataga abasore bari munsi yayo. Afatanyije na Luis bakora ibyangombwa bihimbano, agabanya imyaka 4 kuyo yari afite, maze yinjira mu ishuri rya gisirikare. Kuva icyo gihe wari kumubwira ko yavutse mu 1934 bari kuba batatu. Muri rino shuri kandi uretse kugaragaza ubuhanga buhanitse n'umuhate, yanahahuriye n'uwitwa Roberto Diaz Herrera, waje kuvamo inshuti ye ya hafi cyane. Gusa ubuzima bari babayemo ku ishuri nabo ntibwari bwiyoroheje na gato. Ubuzima bw'igisirikare icyo gihe bwari bugoye cyane kandi bukakaye. Twahoraga dushonje, kandi agace k'inkambi ya gisirikare yari yiririyemo kahoraga gakonje, byari bikomeye cyane. Noriega nyuma y'imyaka 4 yihanganiye byose, asuzanya impamyabumenyi ya engineer, ari nabwo yahise ashakana na Felicidad Cieiro mu 1935, bamenyaniye muri Panama, babyarana abana batatu, Lorena, Sandra na Thais Noriega. En mi traslado a Chiriquí, cuando fui trasladado a Chiriquí, nahuye na Felicidad ubwo nari nimuriwe muri Chiriquí ku bwa Torrijos. Niwe wampuje nawe ubwo yari amaze gukira impanuka yo mu muhanda, maze ambwira kumwitaho. Nuko twahuye. que atendiera el caso ese. Umugore we ni kenshi yamushinje kumuca inyuma, ariko akabyihanganira, bigera naho benda kwaka gatanya. Nyuma umugore aza kwisubira. Byaje kugaragara cyane ubwo basubiraga muri Panama, maze Noriega umaze kugira ipeti rya kapiteni mu gisirikare atangira kuregwa ibyaha byo gufata ku ngufu no gukubita bamwe mu bakobwa bo mu tubyiniro aho yabaga yasokeye. Gusa ku rundi ruhande Noriega yari afite ingabo imukingira. Mu mwaka w'1962 yitabiriye ibirori bikomeye cyane, ajyanywe no kureba inshuti ye ya kera biganye, yari umupolisi usanzwe, ariko ahurira n'ikindi gikomerezwa, Omar Torrijos. Entra una persona, ubwo nari ndaho undi muntu yarinjiye, yari Major Torrijos Herrera, umuyobozi w'agace kose ka Atlantika.
Omar Torrijos ni nawe yahoze avuga wamuhuje n'umugore we. Si cyo cyonyine yamukoreye kuko yamukuye mu yarubamba inshuro nyinshi cyane, ariko inshuro ya nyuma yamwihanganiye hari mu 1966 ubwo yafashe ku ngufu umwana w'imyaka 13 gusa, maze musaza we yashaka gutera hejuru nawe akamukubita. Ibi byateye Bwana Torrijos wari ukuriye ingabo kumwimura akamujyana mu gace ka Chiriquí, n'intara iherereye mu burengerazuba bw'igihugu cya Panama, ikaba iya kabiri iteye imbere cyane nyuma ya Panama. Mu kugenda Noriega ntiyasize inshuti ye magara Diaz Herrera, ari nabwo muri icyo gihe bateguye coup d'etat yo guhirika umuyobozi wari uriho Arnulfo Arias. Hari nyuma y'imyaka 2 bajyanywe muri Chiriquí, nibwo mu kwakira 1968 Bwana Torrijos yateye coup d'etat Arias wari umaze iminsi 11 ku ntebe y'ubuyobozi nyuma yo kubura manda 2 zose zimuhira. Iya gatatu Torrijos ntiyamukundiye kuyobora, nubwo ariko ataragiyeho kubwo amatora yeruye. Torrijos yakoze uko ashoboye kose ngo abaturage bamwiyumvemo, afashijwe na munshuti we yafataga nk'umwana yibyariye muri batisimu, Antonio Noriega. Ubwo yashyizeho ikiruhuko cy'ababyeyi bibarutse, yongera imishahara mu mashami atandukanye ya leta, ndetse ku ngoma ye ni nabwo umuyoboro wa Panama wagiye mu maboko y'abanyapanama bidasubirwaho. Nyuma yo gusinya amasezerano ya Cartel, Torrijos yemeza ko guhera mu 1999 Canal de Panama nta munyamerika uzaba ukiyirangwamo. Abanyamerika batangiye kubona Torrijos ababangamiye, batangiza propaganda mu baturage ngo bamwange kuko abayoboresha igitugu, n'abasuka umurwanya biva inyuma. Ari mu kiruhuko muri Mexique nibwo hanogejwe umugambi wo kumukura ku butegetsi, hari mu 1969 nyuma y'umwaka umwe gusa agiye ku buyobozi, maze intagondwa zifashijwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifata ibibuga by'ingenzi byose by'indege, ku buryo Torrijos ntaho yari kumenera agaruka mu gihugu cye. Niba wibuka neza, Noriega yari yarimuriwe mu ntara ya Chiriquí, aha niho honyine hari hasigaye ubwururukiro bw'indege ya Torrijos. Ni nk'uko wafata ikibuga cy'i Kanombe n'ibindi byose ugasiga Kamembe yonyine. Torrijos byamusabye telefone imwe yonyine, abwira munshuti uko bihagaze, nibwo yamwemereye ko yakoresha ikibuga cyo muri Chiriquí. Hashize amasaha atagera kuri 28 ibibuga byose byafashwe, amakuru yasakaye mu mujyi wa Panama wose ko Torrijos ari mu gihugu. Barumirwa, abandi bakwira imishwaro. Ahita azamura mu ntera Noriega, ava kuri kapiteni agirwa Lieutenant Colonel. Nyamara nta myaka 3 yari ishize, Noriega Antonio Morena avuye kwiga mu ishuri ry'ubutasi ry'abanyamerika ryari riherereye mu gace k'umuyoboro wa Panama, Military School of Americas. John Dinges yanditse igitabo Our Money in Panama, akwereka uburyo bwose Amerika yari yizeye cyane Noriega ku bufatanye mu butasi, dore ko CIA yari isigaye imuhemba ku bw'ubufatanye bagiranaga. Ariko Noriega yasaga nk'ikirumira habiri kandi akamenya kubyitwararika, kuko haba ku ruhande rw'abanyamerika yabakoreraga akazi bakishima, nyamara no ku ruhande rw'inshuti ze za politike nka Torrijos ntazibagirwa igikorwa nk'icyo yamukoreye amugumisha ku butegetsi. Yakundaga kuvuga ngo Noriega amenya neza icyo nkeneye, andebye rimwe gusa. Twari dufitanye ako kantu hagati yacu k'umwihariko. De aliación. Donald Winners yari umukuru wa CIA muri Panama. He had book on everybody, on all of the political opposition. Yari afite amakuru kuri buri umwe, ku banyapolitike batavugaga rumwe, noneho no ku nshuti ze zose za politiki. Kandi yari afite ubushobozi bwo kubika impapuro, gukurura telefone, ndetse ndizera ko yari afite byinshi kuri buri wese mu mujyi. I fully believe that he had something on just about everybody in town. Nyamara nta byera ngo de, nubwo Noriega yakoreraga CIA niyo yatangiye kumukeka amababa. Iyi ni imwe muri raporo zamukozweho. Noriega ni umunyabwenge, umunyamahane, impirimbanye n'umunyagihugu w'ingenzi. Ni umuntu ushyira mu gaciro kandi akagira imibare myinshi. Ntibyatungurana cyane umunsi umwe aramutse ari ku mwanya nk'umuyobozi w'ingabo cyangwa se n'umunyagitugu wa Panama. Ku ya 30 Nyakanga ibyari bihangayikishije abanyamerika biraba, ubwo indege bwite ya Torrijos, izi zizwi nka private jet, yashwanyukiraga mu kirere nyuma yo guhaguruka ku kibuga. Ipimwe neza basanga yari itezemo igisasu. Binavugwa cyane ko Noriega ari we wari ubiri inyuma, ariko nta gihamya. Uko niko Noriega yazamutse ku butegetsi nyuma y'imyaka 2 y'urupfu rwa President Torrijos.
nubwo rushinjwa Noriega we akabihakana yivuye inyuma. Ankete nyinshi zakozwe nyuma yaho zasanze ihanuka ry'iyo ndege yari impanuka isanzwe. Noriega akigera ku butegetsi, igihugu cyamunzwe na ruswa nyinshi cyane ndetse n'icuruzwa ry'ibiyobyabwenge, ariko ibikomeye Noriega akaba biri inyuma, kuva ku bucakura bworoheje bwo gucisha kokayine ku mupaka kugeza ku buhambaye cyane. Ibiyobyabwenge uretse kubihisha mu bihaza no mu nkwi zo gucanwa, byageze ubu bakajya babidodera mu matapi y'inkweto zajyanwaga hanze ya Panama muri Amerika. Ari nako imyitwarire ya Noriega ikomeza kugenda ibagaterera nzamba. Wibuke Juan Barrera yari inshuti ya Noriega mu bwana. I had a small newspaper, community newspaper, and I published that near nari mfite akanyamakuru gato, akanyamakuru k'abaturage. Nibwo rimwe nigeze kwandika ko hari ahantu h'ibanga Noriega n'abayobozi bakuru ba hafi bahuriraga n'abagore ndetse n'abandi bantu badasobanutse. Nibwo byamurakaje cyane, noneho nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa bibiri, babiri mu bajepe be banjyana ahantu banyegeka ku rukuta, banshyira imbunda mu kanwa, maze barambwira bati ntuzibeshye wongera guharabika generale, kuko nubyongera tuzagutunganya. And told me to stop harassing Noriega because if not they will take care of me. Yaranzira batanya kuko Noriega atifuzaga na gato uwamumenera amabanga cyangwa se ngabe yamukoma mu nkokora mu byo yakoraga. It was a difficult guy, even though I used to drink. Yaragoye cyane muri icyo gihe, nubwo twasangiraga kenshi tukanajyana mu birori cyane. Ntiyashakaga na rimwe kuvuga byinshi kuri we, ntiyari akeneye gushyira hanze cyamushyira hasi icyo ari cyo cyose, ahubwo agashaka ubufasha bw'abantu bamukura mu bibazo no kumufasha kuzamuka. Yagiraga amabanga muri buri kimwe yakoraga. Always was very secret in everything that he does. Mu ntangiriro y'1981 Noriega yokejwe igitutu n'itangazamakuru ryo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ashinjwe kugira uruhare mu kugurisha intwaro mu buryo butemewe n'amategeko no gukwirakwiza ibiyobyabwenge nka kokayine muri Amerika. Abonye noneho yenda gufatwa, yahise atangiza igikorwa cya gisirikare cyo guhiga abacuruzi b'ibiyobyabwenge. Aribwo rwagati mu mashyamba ya Panama habonetse uruganda cyangwa se laboratoire ikora kokayine yari y'Abanyakolombia, ariko bivugwa ko Noriega yari afitemo imigabane. Yose barayishumika irakongoka. Ku rundi ruhande mu gitabo A Woman in Panama cyanditswe na John Dinges kigaragaza ko byibuze Noriega yinjizaga amadolari 100,000 kuri buri bwato bwavaga muri Panama bujya muri Amerika. Ukibaza amafaranga angana gutyo buryo cyayinjiza ku bwato bumwe bikayoberana. Dinges akomeza muri iki gitabo avuga ko mu 1984 Noriega yagiranye amasezerano n'ubwato bwari bupakiye marijuana kumuha $1,000,000 y'amadolari muri $1,000,000 n'igice bwari kwinjiza nyuma yo kubuha uburenganzira n'impapuro mpimbano bugaca ku mupaka bujya muri Amerika. Ibi byose Noriega yarabiretse mu rwego rwo kwiyerurutsa no kwigaragaza neza imbere ya CIA, ibintu yari asanzwe amenyereye cyane. Ikimenyetso cya Jari simusiga kitari kumusiga amahoro ni iyicwa rya Hugo Spadafora, umwe mu bagabo b'ingenzi cyane batavugaga rumwe. Yaravuye mu buhungiro muri Guatemala aza muri Panama yizeye ko agomba gukoresha iturufu y'uko Noriega acuruza ibiyobyabwenge akaba yamukura ku butegetsi, ariko nawe ntiyarenze umutaru. Dore ko ingabo za leta zahise zimufatira ku mupaka, kuva icyo gihe akaburirwa irengero. Inshuro ya nyuma umuvandimwe wanjye yagaragaye ari muzima yari ari mu maboko y'ingabo zicunga umutekano mu gisirikare cya Panama cyari kiyobowe na Noriega. Winston Spadafora ni murumuna we. N'agahinda kenshi ntiyumvisha na gato ko nta ruhare Noriega yabigizemo. Such was his power in the country. Iki cyari ikintu kiri mu bushobozi bwe kuko nta kintu na kimwe cyashoboraga kuba muri Panama atabizi na busa. Niyo mpamvu tumushinja iteka urupfu rw'umuvandimwe wacu, kuko ikintu nk'icyo nticyari kuba atabyemeje. Nyamara Noriega yari afite urwitwazo runarenze kwitwa gutyo, kuko yari gihamya ko atari ahari. General Antonio Noriega yari yaravuye mu gihugu cya Panama, ndetse icyo gihe yari yibereye mu Bwongereza. Na Everett Briggs asa n'umubera umuhamya kuri ino nshuro, agahamya ko byari bigoye mu gihe Noriega yari hanze y'igihugu. Noriega was conveniently outside the country. Noriega icyo gihe ntiyari ari mu gihugu byo rwose. Urebye hari abemeza ko Noriega ari we wari ukuriye igisirikare, akaba ari nawe watanze itegeko mbere ku basirikare ryo guhotora Spadafora. Sinahamya ko ari byo, ariko nanone sinabihakana.
to murder Spadafora. I don't know if that's true or not. inshuti ya hafi ya Noriega, Herrera Diaz, uyu nguyu ni wa wundi bari bariganye muri kaminuza, yashatse kumutera kudeta irapfa bamaze amuhanisha kumuvana mu ngabo z'igihugu. Mu kwihorera, Diaz nawe nibwo yashyize hanze amakuru y'uko Noriega yari inyuma y'urupfu rwa Spadafora. Abaturage bigabiza imihanda, ariko Noriega akora igikorwa cyamugaragaje nk'umunyagitugu uhambaye, ubwo yahise ategeka abasirikare be kwirara mu baturage bakabahondagura imihanda yose. Mu 1949, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ronald Reagan agerageza guhura na Noriega mu biganiro by'imishyikirano amusaba kuva ku butegetsi ku mahoro, ariko Noriega batera utwatsi. Amerika imwohereza agasopo ya nyuma, ariko nabwo aranga babera ibamba. We told him that his behavior was getting worse and worse. That is, there was more corruption. Twamubwiye ko imyitwarire ye itari ihwitse na gato, kuko hari ruswa nyinshi, kutubahiriza uburenganzira bwa muntu mu gihugu no gucuruza ibiyobyabwenge ku kigero gikabije muri Panama, kandi ko yari abiri inyuma ko yagombaga kubihagarika. Icyo yavuze ni mwebwe nta kindi mukora uretse kuza aha muri Panama mugasangira n'abamiliyoneri mukajya mu birori byabo hanyuma bakabambwiraho amabi yose. Ariko reka mbabwire ikintu kimwe, muzamanuka yari mu cyaro mu baturage mubaza abanyapanama niba bashaka aba miliyoneri cyangwa ajye, muzabona ko kuwo bashaka niba ari ijwi ryanjye ribavugira cyangwa ari izo nshuti zanyu z'abaherwe. Mu by'ukuri ryari ijambo ryiza, ariko koko ku rundi ruhande byari byo. Your buddies in the elites in Panama City. That was a very good speech, in part because it was largely true. Nyuma ya Elliot Abrams wari umunyamabanga wungirije wa Amerika, hakurikiyeho igitero cyo ku ya 30 Ukuboza cyari kigamije gukura ku butegetsi Noriega. Ni operation yiswe Just the Cause, ikaza guhinduka Nifty Package, bishatse kuvuga umuzigo w'agaciro gahambaye, byumvikana ko ari Noriega babaga bashatse kuvuga. Yahitanye benshi mu basirikare bakuru be, habarurwa barenga 400 b'abanyapanama, n'abasirikare ba Amerika 23 baguye muri iyo mirwano. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itegeko rya George H. Bush Senior zohereje abarenga 20,000 muri SEAL Team kabuhariwe mu mirwano yo mu mazi, mu kirere ndetse no ku butaka, ndetse na Delta Force bagombaga kurwanya ingabo za Noriega zitageraga no ku 16,000. Noriega abonye asumbirijwe arabacika ajya gusaba ubuhungiro muri ambasade ya Vatican i Panama. Amerika imuhiga iminsi igera kuri 4 yose mu mujyi, yaramubuze. Amakuru aza kuva muri CIA yuko yaba yihishe muri ambasade ya Vatican. Inzobere muri psychologie de la guerre cyangwa se imitekerereze yo mu ntambara bagira inama igisirikare cya Amerika gukoresha urusaku rw'umuziki wo mu njyana ya rock. Nirwo rwonyine rwari kumusora, kuko ruba rumeze nk'imirindi ya helicopter ziri kugwa ku kibuga cy'indege. Mu minsi 10 Noriega yarasohotse mu ijoro, maze Nifty Package Operation igera ku ndunduro, bamujyana mu ndege aho yagiye gucirwa urubanza muri Miami. Niwe mu perezida wa mbere Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari ziburanishije mu mategeko yazo kandi ku butaka bwazo, ariko yakanye ibyaha byose yaregwaga. Son acusaciones políticas, definitivamente. Ibyo byose ni ibirego bya politiki by'ibinyoma rwose, kuko buri gikorwa cyose cyo muri Panama nabaga natangiye itegeko cyabaga kizwi n'ubutegetsi bwa Amerika y'Amajyaruguru, ndetse bose barabimenyaga. Interpol, DEA, FBI, Panama yari nk'igitabo gifunguye rwose. Panama era un libro abierto. Umwunganizi we mu mategeko nawe avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarengereye, kuko n'ibimenyetso zamushinjishije bitari byizewe. Guverinoma yakusanyije abantu benshi cyane bagurishaga ibiyobyabwenge. Ikirego cya generali cyari ikarita ihambaye yo kuvanwa muri gereza ku buntu. Babwiwe ko niba bashaka kuva mu buroko, icyo bagombaga gukora yari ukuvuga ikintu cyose kibi kuri Noriega. Frank Rubino ntiyumvise kimwe n'umukiriya we, maze urubanza rwamaze amezi 9 yose rurangira Noriega akatiwe imyaka 40 y'igifungo. Muri yo yakozemo 17, indi bayimukuriraho maze afungurwa ku magambo gusa muri 2007, ari nabwo leta y'Ubufaransa yamusabye Amerika ngo imuburanishe ku byaha byo gutunga amafaranga adafite inkomoko yizewe, akayagura amazu menshi muri icyo gihugu, nyamara ari amafaranga yavuye mu biyobyabwenge. Nyuma yaho gato na leta ya Panama yaje kumusaba ku itariki 23 Nzeri 2011 imukatira indi myaka 20 mu buroko
kubw'ibyaha byo kwica no guhohotera ikiremwa muntu. Afungirwa muri gereza yitwa El Renasser. Muri 2012 ku itariki ya 5 Gashyantare, Noriega yajyanywe mu bitaro bya Santo Thomas kubera indwara y'umuvuduko w'amaraso no kuva amaraso mu bwonko. Ku ya 21 muri uko kwezi nibwo abaganga basanze afite ikibyimba mu bwonko, bagerageza kukibaga ariko birananirana, ndetse byaje kumuviramo kujya muri koma, apfa ku ya 29 Gicurasi 2017. Perezida wa Panama Juan Carlos Varela atangaza urupfu rwa nyakwigendera kuri Twitter, ndetse avuga ko umuryango we ufite uburenganzira bwo kumushyingura mu mahoro. Antonio Noriega Morena yafatwaga nk'umunyagitugu wayoboraga Panama, ariko ntibibuza ko bamwe badatinya kumugereranya na Fidel Castro nk'intwari yabo. Yakoranye n'abacuruzi kabuhariwe b'ibiyobyabwenge nka Pablo Escobar na Daniel Ortega wayoboraga Nicaragua, ndetse amenyekana ku dutazirano nka The Pineapple Face na My Gangster yiswe na Tori Ross. Yanditse n'igitabo ari mu buroko cyitwa America's Prisoner, nifashishije igitabo A Woman in Panama cya John Dinges, urubuga Encyclopedia Britannica, filme documentaire ku mateka ya Noriega yitwa Tyrants and Dictators, Manuel Noriega, n'igitabo The Panama Invasion Revisited cyanditswe na Ayton afatanyije na Gilboa mu 1995. Ibinyamakuru nka The New York Times na The Guardian nabyo byanafashije cyane. Nshimira we twakomeje kubana mu kiganiro mbere hanze cya none, ndetse na Serse Muhire twateguranye. Ugikurikira buri wa mbere saa 3:30 za mu gitondo, no kuwa kabiri mu cyerera, hamwe no kuwa gatatu saa 3 za nimugoroba. Ibitekerezo byanyu n'inyunganizi mbyakira kuri email iyarwema@rome14@gmail.com, cyangwa se ugasura page y'ikiganiro kuri Facebook, naho ibitekerezo byanyu ndabibona neza. Nari Romeo Thierry Iyarwema mu kiganiro hambere hanze. Hasta luego. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi bara kimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Bugogo. Wahamagara kuri 0788
36 53 53 55.